babwire uryango arumotsi abahishe ikibazi cy'umuriro nawatuginzu bashobore guhisha umotsi nukuri isi igiye kurimbuka Abakristi yenyinshi baretse imana biruduriye mu matiku n'urugomo uburiganya bw'abakunde baronke byinshi bitumye isi bisesema ivurunganya Ikuranga eshuti mugenzi wanje Kana wanu eshi karimo bari arura Inzu ya wili miracha na uti musase turyame Mugiri inama na we wakwi arura Ikuranga eshuti mugenzi wanje Kana wanu eshi karimo bari arura Musase tuyame Mujinama Ewa kuyarura Ikuchi Ikuchi langa Mugenzi wanje Kana wanu enji Kari mobari ya rura Inzu ya wili miracha Na uti musase tuyame Mugiri inama Na ewapi ya rura Inama ziza Muli Yesu mchiza mwiza Nungu hitamo Akachiza kumure mi Kani usange Uwamenya maraso kugawe Agumutuzo Mujituza chumure mi Inama ziza Muli Yesu mchiza mwiza Nugu itamo Agachiza kumure mi Kani usange Uwamenya maraso kugawe Agumutuzo Mujituza chumure mi Kani usange Uwamenya maraso kugawe Agumutuzo Mujituza chumure mi Kani usange Uwamenya maraso kugawe Agumutuzo Mujituza chumure mi Kani usange Uwamenya maraso kugawe Agumutuzo Mujituza chumure mi